kandi turabasuhuje tubakira mwa kino kiganiro n'itsinda ryabamwe bagize korali Hoziana Pasteur Edizo muri buze kutubwira umubare wabo niba muyubuka cyangwa se namazina amwe namwe birumvikana kugira ngo tumenye ko neza n'umurimo korali murashaka guca mu murimo w'uburirimbyi uko Imana igenda imwigisha imusobanurira agatorerwa indi mirimo. Pasteur Edizo, mwatangira mutubwira niba hari abaririmbyi babaye muri korali Hoziana bakarobanurwamo abashumba bakarobanurwamo abayobora ndetse na bugingo n'ubu babaye bagihari mwabitubwira muradusobanurira umwanya n'uwanyu mu Pasteur. Murakoze. Ni koko mu baririmbyi ba korali Hoziana hari abarobanuriwemo kuba abakuru b'itorero abashumba bageze ku bantu 21 bamwe basengiwe hano Nyarugenge abandi basengerwa mu yandi maparuwasi abandi basengerwa bari mu bindi bihugu ariko abarobanuwe neza bari muri korali Hoziana bagasengerwa hano Nyarugenge n'abantu batarenze 5 harimo Kwambere Kabera Svensson wabaye n'umisiyoneri mu Fransa aza kubamo Semunyana Innocent hanyuma aza kubamo Kwizera Elise aza kubamo Rushema Ephrem nanjye Munyanshongore Edizo abo ngabo mvuze bwa nyuma nibo barobanuwe bakiririmba kandi barobanurirwa muri itorero rya DPR Nyarugenge. Murakoze. Ese Pasteur Rushema, abo bantu barobanuwe Pasteur Edizo amaze kutubwira bahitaga basezera muri uwo murimo muri korali Hoziana bakajya aho ngaho kandi berekejwe bimeze bite? Murakoze cyane. Benshi ntabwo bahitaga bagenda twarakomezanyaga ariko kandi kubera uko umurimo uba umeze naho boherejwe mu mirimo yo ku y'ubushumba baragendaga tukaba turi kumwe nabo ariko mu by'ukuri batakiririmba. Muradufasha, turabona nk'abapastoro kandi muri muri korali Hoziana muraririmba bimeze bite kugeza ubu ngubu bigaragara ko mwebwe mutasize cyangwa se mutagiye kure, mwadusobanura nibura kugira ngo abadukurikiye babashe gusobanukirwa. Aha, mu murimo w'Imana umuhamagaro ntabwo ushobora kubumwe ariko nubwo umuhamagaro udashobora kuba umwe ushobora kugira umuhamagaro wo gukora iki ugakora n'iki ariko umuhamagaro w'uburirimbyi kenshi uturuka ku mpumeko icyo mu ijambo ry'abanyamahanga bita inspiration uturuka ku mpumeko ugakomeza uri mu buzima bw'icyo ngicyo Imana ikwerekejemo ukagikomeza kugeza ugisaziyemo nubwo waba uri umuvugabutumwa nubwo waba ukora ikindi mu nzu y'Imana ariko impumeko wahumekewemo muri ruya murimo bituma dukomeza. Nirihe banga ryakoreshejwe namwe mwakomeje kuba muri korali Hoziana? Ese inshingano uburyo mwazikoze zose kugira ngo kandi zigerweho nta na kimwe kibangamiye ikindi? Pasteur Edizo, ibanga ni irihe? Urakoze. Nta rindi banga. Ibanga ni ukumvira Yesu gusa kandi ukumvira umwuka w'Imana. Ikindi nk'uko Pasteur Rushema amaze kubivuga, uri mu murimo w'Imana, harimo kuyoborwa n'Imana, harimo kumvira umwuka wera, harimo no kwirinda. Kuko kuba umupasiteri ukaba umuririmbyi cyane cyane rimwe na rimwe hari n'abaza kubisobanura aho uba ufite inshingano y'ubupasiteri kandi hari n'inshingano yo kurinda ubwo buririmbyi mu baririmbyi bagenzi bawe. Nta rindi banga ririmo uretse gusa kumenya umuhamagaro wawe nk'uko mwene Data Rushema amaze kubivuga. Deo, muradusobanurira ku byo nari maze kuvuga, hari umurimo w'uburirimbyi n'umurimo wo kuba pastor cyangwa se no kurobanurwamo kuba umwungeri cyangwa se umukuru w'itorero. Ubundi iyo mirimo yombi wayihuza ute? Ese nta kintu ushaka kubangamira ikindi, wenda uburirimbyi bukaba bwatuma inshingano z'ubupastor atazisohoza neza cyangwa se inshingano z'ubupastor zikaba zatuma inshingano z'uburirimbyi atazisohoza neza? Muradusobanurira.
urakoze nsabiyumva umurimo w'uburirimbyi n'umurimo w'ubupastoro ni imirimo yombi yuzuzanya iruzuzanya kubera ko umupasteri ntashobora kuvuga ubutumwa hatabanje kuvuga ubutumwa mu buryo bw'indirimbo ni imirimo yuzuzanya rero iyo uyifite yombi ufite iyo mihamagaro yombi abyifashemo neza nkuko abapasteri bamaze kubivuga kuri twebwe rero kumwihariko wa Uziana bigaragara nk'isumbwe ni isumbwe iyo habonetse abapastori barobanuwe muri korali nubwo nkuko pasteur Edizo amaze kubivuga baba bafite undi mwihariko bisangije kuko araba pastoro ariko baba bari n'ibyitegererezo ku baririmbyi ku buryo n'umuririmbyi wundi natwe twebwe tudafite izo nshingano bafite tuba twifuza kugira ikirenge mu cyabo kandi twifuza kugira ngo tugire benshi baba basengerwa kuba abakuru b'itorero banaririmba kugira ngo tubone abo twigiraho benshi kuruta uko bari ubu ngubu rero tizimbye mu magambo iyo mihamagaro yombi iruzuzanya nta kibangamira ikindi iyo abafite izo nshingano babyitwayemo neza n'ubuhe buryo bwakoreshwaga kugira ngo nibura abe bashyitse barebwe muri korali Hoziyana bahabwe izo nshingano nta buryo budasanzwe nakubwira ngo yenda dufite irerero ridasanzwe ariko Hoziyana ubwayo ni irerero kuko gahunda umutwe w'abaririmbyi ba Hoziyana igira ni gahundirira abakristu babaririmbyi babarizwa muri korali cyatse kuvuga iki cyatse kuvuga ko Pasteur Edizo yakomoje ku kintu cyo gusenga kuba imbere y'Imana kuba icyitegererezo ntabwo babyiga bamaze kuba abapastori oya babitangira bakira abaririmbyi kandi abenshi nk'uko uzabibona abenshi baba bafite n'indi mirimo yihariye ari abadiakoni ari bafite indi mirimo bihariye mu itorero ubwo rero tufite ijisho ry'ubuyobozi ryitegereza rikareba rikatureba rikareba uko tumeze uko twitwara imbuto twera uburyo tubana n'abandi uburyo twera imbuto zikwiriye bihano igihe kigeze rero cyo kurobanura abakozi reka nkoreshe yende imvugo tumenyereye ko ijya kurisha ihera ku rugo ni umugani nyarwanda urumva ntabwo bajya kurobanura abakozi b'Imana ngo bajye kubarobanura ahandi bafite itsinda bareba umunsi kundi muri make rero Uziyana nirerero abayobozi batuyobora bareba imyitwarire y'abayigize umunsi kundi ku buryo igihe iyo kigeze cyo kurobanura bakarobanura muri Hoziyana bafite icyizere bafite ukuntu bazi abo bahaye izo nshingano kuko babana nabo mu buzima bwa buri munsi kandi babitegereza bakareba n'ukuntu babera abandi ibyitegererezo reka wenda twerekeza ku musozo reka tubaze Pasteur Edizo mwa kino kiganiro Pasteur Edizo imyaka umaze muri Korali Hoziyana isaga 30 niki waba wibuka ku mutima wawe muri byinshi wagendanye n'Imana kikubera igitsika mutima ukumva ntiwakigira ibanga wakibwira abadukurikiye wakibwira abatwumva kikazabera impamba mu rugendo ndetse bakanamenya neza yuko natwe namwe muri Korali Hoziyana Imana mubana umunsi ku munsi urakoze ikintu kinkora ku mutima cyane ni ukwibuka ibihe by'amasengesho ya Korali Hoziyana uko nka mbere yo gukora sorti bya mwivuga butumwa byabaga ngombwa gusenga kandi Imana cyangwa umwuka akaduhishurira icyo tuzakora tugezeyo icyo ni ikintu gikomeye kandi haba harimo n'imbogamizi tukazisengera Imana ikabiduhishurira ariko cyane cyane hari byadukoze ku mutima cyane nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 haba ivuga butumwa rikomeye cyane abi Burundi haraho batubujije kujya ariko Imana yatwemereye
twageraho bategera abandi twebwe ntibaduteke tugiye mwivuga butumwa bo mu gihe cyari gikomeye ntabwo umuntu yabisubiramo byinshi hari ingorane twagiye duhura nazo ariko tukabona ukoko kw'Imana mbese kwizera Imana no kwiringira Imana kandi tukayikorera tudatinya icyo ngicyo ni ikintu ntashobora kwibagirwa ikindi gikuru nuko ari abayobozi bakorare ari abatoza ndetse n'abaririmbyi buri wese yakundaga umurimo cyane kurusha ikindi cyose kurusha inyungu z'urugo rwe cyangwa kurusha inyungu z'umurimo we kandi agira ngo n'ubu ngubu biriho ariko icyo gihe byo byarakarusho ibyo rero sinshobora kubyibagirwa na gato murakoze namwe mudukurikiye turagira ngo tubamenyeshe ko ikigano kirakomeje ni uruhererekane ubutatu zakomeza tubagezeho ubwiza bwa korari Hoziyana mu bijyanye no gukorera Imana ndetse n'uburyo umuntu ashaka kwikorera ari muto agasaza akikorera atararambirwa nakagaruka mugumane natwe ni korari Hoziyana mu gitaramo nanjye Emmanuel Sabiyumva turabashimiye.